yindi ukumva ikimana ivugana nawe uzagisohora ushize amanga kandi zagushyigikira kizasohora ngutangarize ko hari ushobora kugwandura uyu munsi bigasohora ubuhanuzi buzahoraho ni ubw'umuhanuzi ukiranuka imana itwereke kandi dutungane kandi duhe imbaraga zo kuba muri uru rugendo kuko rurakomeye uwibwira ngo arahagaze nta gihagaze yewe yesu ntabwo yikamba n'amatitire duhabwa ahubwo icyo yitaho ni uko tugendana nayo tugakorera muri yo tukabana nayo tukagenda uko ishaka yesu nashimwe cyane haleluya narina nabakumbuye je dushize sinaje narapfushije ariko turakomeje mu rugendo yesu nashimwe cyane haleluya amina wowe uruhejwe n'amasezerano jya wihangana uyategereze mbese ko iyo mana yazuye razaro mu byawe n'ikise cyayinanira izabikora mu bikomeye izabikora mu ntambara izabikora bakurwanya izabikora ngo yiheshe icyubahiro izabikora amina amina ndagutangariza ko nta kijya kibuza umugambi w'imana isaha yageze nta kibuza umugambi w'imana gusohora kandi umugambi wawe ntari kuryohera ahandi icyo yakubwiye no kugikora izagikora yesu nashimwe cyane haleluya yesu nahabwe icyubahiro ni ukuri imana nikomeze mu ruhande rwawe si twebwe bitwa ngo duhagarara hano imbere yawe kuko imana irahaze cyane ihaze cyane ibyo abahagarara hano imbere ye y'abandi bakora iyo ngeze hanze nkunda kumva abantu bambwira ngo sinyangira ngo ijambo ry'ihumure akenshi ndatangizwa nyine amina haleluya byashoboka ko imana yantoranyirije kugira ngo njye tegura tera kuko twese ntabwo twahamagawe kimwe ariko ikintu gitangaje ikintu gitangaje kandi kinababaje ni uko dusigaye tunyura ku ijambo ryanjye tukaryumva uko dushaka tukanarivuga uko dushaka tukarigoreka uko dushaka imana itwereke dutungane ese nashimwe cyane haleluya byashoboka ko impamvu uvuga ku cyaha cyane ari uko byose nabikoze amategeko y'imana yose cumi nari narayishe ariko imana iracyari ku ntebe y'imbabazi ahubwo ni twebwe tugomba kumenya uko twisanga kugira ngo imbabazi zayo zitugereho kenshi tuza hano kugira ngo twumve ngo mwumve ngo iravuze ngo utangarize ko yanakora itabuze haleluya wowe uzanwa no kumva ngo wumve ngo iravuze yanakora itabuze kuko ijambo riravuga ngo icyo yanditse yaratanga ku buzima bwa buri muntu we ibyo duhura na byo twaramaze kumenya ni ibitugeza ku cyo yavuganye natwe haleluya muri uru rugendo impamvu hari igihe dutinda ni uko tutiga neza kuko turi mu ishuri ry'imana ni bwo utirya abantu warirangiza iry'imana nturirane sinashimwe cyane kandi mu ry'abantu hazamo akarengane hazamo za ruswa nyinshi sinashimwe cyane haleluya shima imana yari yarampaye ubumenyi ubu ikaba yarampaye ubwenge kuko yubaha narinjije izi ku ntebe ya kaminuza ariko iyi saha nubaha imana kubera niyo mpamvu navuga ko mfite ubwenge haleluya yesu nashimwe cyane mpamvu mvuze ngo yari yarambaye n'ubumenyi ni uko ntajyaga gufata umwanya wo kuvuga ngo ngiye kwiga cyane ntarara mu kabari nkajya gukora ikizamini ngatsinda
ibyo naryo ni ishimwe. Icyo nirata ni uko yampaye ubwenge bwo kuyubaha mwitondera ijambo ryayo. Dawidi we yaravuze ngo kera tukibabazwa tutarababazwa Kristo ngo twarayobaga. Haleluya, Yesu nahabwe icyubahiro. Tutarinjira muri uru rugendo rwo gukurikira Kristo ngo tubabazwe, icyo gihe mbere twarayobaga. Baba ufite imfatiro zose ukumva ko ari wowe uriho, ariko twarinjije izo kubabarirwa. Ariko iyo Imana igushaka izo mfatiro zose zikizikuraho hagasigara kuyisenga. Haleluya, ngira urufatiro rwanjye rwa mbere rwari amashuri no kuvuka heza. Ariko ibyo nsanga aribyo nirata, isanirata Kristo. Haleluya, amina. Yesu nashimwe cyane. Bajya badutega iminsi y'Imana ikiduhamagara bakabona ukwezi kwa mbere kurashize, ukwa kabiri kugakurikira, ukwa gatatu kugakurikira, kubera ko Imana yagutoranyije irakwiyegereza kugira ngo bya bindi bishaka kugukura mu murongo ntibibishobore. Haleluya, byashoboka ko uzakizwa ibigurupe bigakomeza bikakujya inyuma bikakurusha imbaraga, mu gihe uzaba udafite imbaraga zo guhagarara aho icyaha gikorerwa uzabahunge. Ntetafite indikwa yavuze ngo ntugahagarare mu nzira y'abanyabyaha, mu gihe utaragira imbaraga zo guhagarara kuri tera y'icyaha. Yesu nashimwe cyane. Hunga, ariko mu gihe wagize imbaraga zo guhagarara kuri tera y'icyaha ntugikore, zaza muri Imana icyubahiro, kuko aho ngaho uzabunesheje. Uti bisobanuye wagera mu kibazo runaka cyangwa example yoroshye byashoboka ko ugifite ibiganiro by'abasinzi, mu gihe wumva ko imbaraga zawe zitarajera kwicarana nabo, wumva ko akanyota kakirehareha, ndi kuvuga wenda wanyoyeho, ukabona mugenzanyije wenda mu gitondo cyangwa amasaha akuze. Yesu nashimwe cyane. Amen. Aho ni uzavuga ngo nashoboye gutsinda kiriya cyaha. Satani nawe ntabwo ajya yicara iyo akuburiye hamwe gutegera ahandi. Niyo mpamvu imbaraga z'amasengesho izo ngizo ni zo zijya zidufasha kugera mu kindi. Amen. Haleluya. Yesu ku musozi Satani yaraje aramugerageza. Haleluya. Haleluya. Ariko amutsindishije. Byashoboka ko ari igihe ubura icyo wavuga, niba kidahari, niba udafite icyo watsindisha uhunga. Yesu nashimwe cyane. Amen. Yesu nahabwe icyubahiro. Amen. Ariko Imana ni igiduha imbaraga zo gushobora kurenga ibyo ngibyo byose. Haleluya. Ndibuka nkimara gusigwa gusigirwa umuvugabutumwa. Yesu nashimwe cyane. Imana yemeye ko mpagarara ku munzani wari ukomeye. Umunzani wari ukomeye gusa mbere yavuga ngo tujye tuganduka mu ngo zacu. Uwo twari twarashakanye araza ati umva rero wa mugore we wigize injiji. Nigize injiji kuko ngo nivuziye diplome ntazikoresha, singikeneye gukubana, wirirwa inyuma y'abariya bantu ntazi abo ni abarokore, sinyibikeneye. Rero kuko utagikeneye akazi njyewe nakakuboneye. Sindi mpamvu ubuhamya buje ngo bubabwireho, ariko nabwo bujya bwubaka kandi bukagaragaza imbaraga z'Imana. Yesu nashimwe cyane. Ati njyewe akazi nakakuboneye. Ubwo n'ubundi namufashaga ibyo akora n'umucamanza, yari umucamanza we, ngira ngo wenda n'ubundi ko najyaga mbimufasha. Ati yashakwenda nko kugira sekereteri kugira ngo arwanye konsenga ko yarabyangaga.
ariko ndagutangaza igihe uzahamiriza imana n'abantu nayo izaza mu ruhande rwawe igushyigikira hari umunsi yigeze kumbwira ntacyo yanyoye zigera aha ariko ndabishara kuko nanjye izagera aha nawe narazinyoye Yesu nashimwe cyane ndavuga inzira kandi imbaraga ziruta izindi wa mana ufunga akanwa ke wa mana ufunga amaboko ye nazankore niba koko ngukorera ukanyishima amina mana ijya yumva ijya yumva byashobaga kwitinda gukora icyo ushaka ariko irumva yarumva Yesu nashimwe cyane arangije arambwira aterega nakaguze waguze agaki agaki nakaguze umenye kuzajya ugangararamo ukazipfundura aho niho satani yari ashatse kungerageza ariko nshimire yera ko mu ndanda uhagazeho Yesu nashimwe cyane angura ko kaba ariko ko ndakajera ubwo ishuri ry'abantu niryari ritangiye wa wundi uvuga ubutumwa ari gupfundura inzoga ndihagararaho kuko abo bavuze nta wampamagaye nari hagazeho ndaganduka igihe cy'imana cyo gukora iyo kigeze irakora sindi kukubwira ngo uzabikora byashoboka ko imana yo itakugerageza kuri icyo Yesu nashimwe cyane haleluya ariko nshima imana ko ari umunzani yemera ko tugeraho kugira ngo icyubahiro cyayo kigaragare bajyaga bavuga bati tugiye kunywera kwa Bishop Denise ako nako kaba gahagije kuko nawe iba yabakwemeje mu gihe wezi mbutaho bigaragara naho bitagaragara imana ijya igaragaza ariko kubera ko tuzi icyo twahamagariwe nakwicaramo nkayibwira ndetse n'uko kristo yafashe ni byiza mbona nibi kwize umwami yesu no guhora nyenera mu nzira ye ntungane nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza ampesha no kwinjira vuba mu mahoro harundiraga ibidafite umumaro yesu nashimwe cyane haleluya amen ukagira salari ya 600 cyangwa hejuru yayo ubwo sinshyizemo ibyo umuntu yiba ku itariki eshatu ugasanga nta nayo ufite haleluya amen Yes, Arafat. kuko njye yarajya wamufasha nakageza imbere y'ubukode ngacogora twakageza imbere y'amagambo tugacogora ariko iyo yagufashe ubifata nk'ibitariho amina Yesu nashimwe cyane kadusome ijambo ry'Imana igitabo cy'umuhanuzi haba kuki umwe mu bahanuzi bato usanga muri bibiliya bice ni bibiri umurongo ni uwa mbere somera kadusome mu izina rya Yesu ijambo ry'imana mu gitabo cya Habakuki bice bibiri umurongo wa mbere haranditswe ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndi nzahagarara hejuru y'umunara
aho ndindira aho ndindira kandi nzaranga gusa ndebe aho kandi nteranga gusa ndebe hari numva icyambwira numva icyambwira nuko nzasubiza nuko ndasubiza kubwica namuganye kubwica namuganye amina gakire neza ijambo ry'Imana haleluya arinzi ko ntaza ariko naje ndabibonye naje ndumva naje ninze ari kubiteka ntiyatunze inkoni agasaha nkaya ngana kandi uyu murimo turawuhemberwa ntabwo wanditse ahagaragara ariko wanditse ahatagaragara ariko ukora igaragara Yesu nashimwe cyane aya ni amagambo Habakuki yavuze mu gihe abahanuzi bamwe bari baratangiye kubikorya baratangiye gucogora kuko yaravuze ngo nzahagarara hejuru y'umunara hejuru ni hamwe umuntu avugana n'Imana Yesu nashimwe cyane hari abari baramaze kujya munsi y'umunara mu yandi magambo Yesu nashimwe cyane Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu na hafi cyubaye. Amen. Baravuga ngo nzahagarara hejuru y'umunara. Ngaho ndindira. Kandi ndaramya gusa. Ndeba aho muri numve. Yesu rashimwe cyane. Nk'umuntu uri muri nyakiwe ntanye twakayabona. Rimwe na rimwe zigacikagurika. Ariko iri ahantu hari umunara rezo yose iraza we yari ku munara w'Imana Yesu nashimwe cyane aho yumva abakuru aturutse ku Mana Yesu nashimwe cyane ntabwo yari ari munsi y'umunara hari abahanuzi bamwe bageze benshi bamaze kujya munsi y'umunara kandi mbabaje Yesu nashimwe cyane nuko nahamagawe kandi nshima Imana yuko ntabyangira n'ubwoba bwo kuvuga ikintu icyo ari cyo cyose ko nakwisobanura abahanuzi benshi bamaze kujya munsi y'umunara aho bagikeneye za sampu haleluya Yesu nashimwe cyane aho bumva ibyo babwiwe batakivuga iby'Imana ivuze bakavuga iby'amarangamutima yabo bakavuga ibyo bagarasha amaso y'umubiri batumvise ijwi ry'Imana ariko igihe kirageze kugira ngo bakorere uyu mwami mukuru no mu mwuka bimenyekane ko bamukorera Yesu nashimwe cyane dore kizakubwira umuhanuzi uri munsi y'umunara arakubaza turi umukobwa cyangwa uri umugore ndabona nkareba urubatse ufite umugabo cyangwa nawe Imana ikeneye kuyiha farumire y'ubuzima bwawe ni iyihe Mana ariko abakurya amaze kubona bari bamaze kwigira ibigore waravuga ati nzahagarara hejuru y'umunara haleluya maze arindi ntabwo ari ngombwa ko bose ajya mu mwuka ngo nanjye mujyemo kandi twese dutunga Mhanuzi wagiye munsi y'umunara asenya mugenzi we nubwo nakuwa atangiye kuvuga mwene se samenye ko nta cyiza kizaza mu matwi yawe giturutse ku munara ubwo uzawugira gukorera muri kamere sinashimwe cyane mukobwa warindiriye ku munara yubaka urugo ruturutse ku Uwiteka kuko Imana imuzanira ibimenyetso byose hari bimwe abantu basigaye bapapira abahanuzi nyine bari munsi y'umunara kavugana na mugenzi we wabyita marigondi Yesu nashimwe cyane
Amina. Kabwira mugenzi turaza kubona umugore muremure bakunda kumwicaza imbere. Uvuga ibi nibi binibi. Imana ijye baduhusha. Tugenda mu bihe bibi. Dukwiye gukomezwa n'ijambo ry'Imana. Ntidukomezwa n'ubuhanuzi. Kuko niba utinda udahagaze neza, uzagwa. Hari igitwereza. Iturengere. Ariko nuhagarara ku munara ukarindi, ukumva icyo Imana ivugana nawe, uzagisohora ushize amanga. Kandi nzagushyigikira kizasohora. Ngutangarize ko hari ushobora kugwandura uyu munsi bigasohora. Ubuhanuzi buzahoraho nubwo umuhanuzi ukiranuka. Nabyo mujye mubimenya. Kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo izahagarara ku bitugu by'abapapa. Ibyo yikorere. Hari abantu umwuka w'Imana uriho ariko utakibamo. Biratandukanye byombi. Ndabizi wese. Njyewe ndavuga ntagire unezerwa ariko mu ijuru baranezerwa. Ubwo ni ko kuri. Umwuka w'Imana usigaye kuri benshi. Bamwe babona mugenzi wa titiye na wati ndimi barazirepese yarutse kurota ndivuga ariko Uwiteka azambabane sinza haleluya inyana zinyimye kubera hari ko nzinyinshi zo kwandika z'isi zo ndazizi pe ntahantu nawurara ku isi ya rurema cyangwa ntakwicisha ngo hari ururimi nanone kuvuga ariko ndirata kirisitu ko mvuga ijambo rye nta kirata za memuwari nakoze nta kirata utuzi nakoze nta kirata ibyo ibyo ngibyo byose ni ubusa uwirata yirata imana agira ibihe uwirata yirata imana ishobora byose uwirata yirata imana ifite imbaraga ibindi byose ni ubusa bijya binarangira ntunamenye ko byabaye ntihagire umuntu uducisha mu ijisho Yesu nashimwe cyane ibi bintu nkibijyamo narahombye ndahomba ariko ubu ntakindike nongera nsubire mu isi ntakindike ku bwenge bw'isi mufite ariko iyo Yesu yagufashe ntibikunda ntabwo bikunda haleluya tegerereza ku munara tegerereza ku munara ucyavuganye n'Uwiteka guma mu mwanya Imana igushakamo witegerereza mu banyamagambo witegerereza mu bapanga ibitari bito witegerereza mu bagambanyi hagarara ku munara ihererana n'Imana nawe yakubwira hari igihe izanaceceka mujye mwumvira muri iri jambo kuko ni nabwo buhanuzi butavangiye sinashimwe cyane amen haleluya amen amina amen abantu benshi bapfiriye munsi y'umunara bari kumva ibihuha ntabwo bari kumva ijwi ry'imana bari kumva ibisa n'ibishashi bibageraho kuko mwuka w'imana wigeze kubabamo ariko ntabwo bavuga iby'imana ivuze bahanuzi bari gusenyana bahanuzi bari kugambanirana bahanuzi bari gusaba ibitambo tuzi ko igitambo ari kirisito sinashimwe cyane amen ko ari ibi ndazamutse ngiye ku musozi ohereza hereza ike nibigutumye kujya kunsengera ajya bitambaje igitambo amina yesu nashimwe cyane duhagarare ku munara twumva amakuru nyayo duhagarare abariho turindirije niba imana yaravuganiye nawe uri muri korali tegerereza muri korali izagusubirizamo amina niba yaguhamagaye mu ivugabutumwa tegerereza izagusubirizamo yiguhamagarira mu kuririmba nurangiza ubyigaro ushaka agatuti ntabwo bizakunda so
wipapirira wikwitegeza ngo bagira ngo nawe ngo nguruzwa ntabwo batitira amazi ariko wavuga imana ntabwo batitira amazi ariko wabujujwe ahantu nimushaka ntimuzamanure nzavugisha ukuri oya nibyo kandi mutanamanura njye nzangibwirira amperson nanjye ndayikorera haleluya ijambo ryarambwiye ngo hahirwa abantu bafite mu mitima yabo inzira tugisi yose umutima wawe ntiwerekeza ku by'imana niyo wakwerekeza ku byo ukora ariko ukiranuka byose bizagenda neza ntabwo mbabwiye wenda ngo ntimukore nk'uko njyewe yarabifunze burundu imfatiro zose yazivanyeho yazishyize ku itapi yagumagaye kuyikorera amen haleluya kandi imana icyo gikundira igiduhisha mu gihe ukirindiriye ariko ku munara iyo warindiriye munsi yawo haleluya munsi y'umunara ni habi cyane urugero rworoshye aya mapironi y'umuriro hari aho bigera hejuru bikandika ngo hoti tansiyo wajya ukagagara wagagarirayo kugagarirayo nta kindi kwa kundi gutuma kuvugisha ukuri ntubivuge izakwica mushaka guhanurira abantu ngo ibyiza byakwatamira ko amina uwo guhita amuha uwarindiriye ku munara izamuha yesu nashimwe cyane mwibutse ko nahagaze muri sasi niba utaho nari mfite no mu by'uyu mugabo iyo duhagaze nabi ntabwo tubona ubwo tukaza kubeshwa n'aba bandi bari munsi yabo mugabo uzi ukitera amajeki bitazi ukagwa wareba umuntu wese wumvise amagambo y'iki gitabo nyuma yo kuyumva akayakomeza gusa ngombwa zahana n'inzu yubatse hehe urutare niwubaka kuri kirisitu uzanesha niwubaka kuri kirisitu uzatsinda niwubaka kuri kirisitu nta kizaguhangara niwubaka kuri kirisitu icyubahiro kizaza niwubaka kuri kirisitu byose bizagenda neza amina ishimwe twibutse ko ariyo yose ari amazu ariko hashinze iryo tandukaniro byashoboka ko ujya wubaka ku mugabo apfuye nawe wakumva ko upfuye kubaka ku buhanuzi bwa tindano sinsubirayo kubaka ku bantu kagira mu nyagire ese nashimwe cyane niba nanze claude sena egisampu mwumvise ko nawe ugomba kumwanga uyu munsi y'umunara uri munsi y'umunara haleluya haleluya yesu natweze cyane hariyo niho turindirira iby'imana yaravuze no gukora izakora ndetse mwibutse ko icy'imana yamaze kuvuga kiba kingana n'igikoze mu bumana bwayo ahubwo ukuntu wowe utegereje n'aho utegereje n'uko utegereje umeze aho ngaho niwe cya kindi kigaragara mu bikorwa haleluya yesu nashimwe cyane utegereje hasi y'umunara hejuru haleluya yesu nashimwe cyane mvuga uko natumwe aho uhagaze ntabwo handeba ariko hari amahitamo hari inzira ebyiri tuzi neza ko tuzakiriramo cyangwa tugapfiramo ijambo ryayo ryarambwiye ngo ukuboko kwayo buracyahari ngo gukore cyangwa ukize n'ugutwi kwayo buracyahari ntabwo twakwapfuye yesu nashimwe cyane ngo ahubwo ibyaha byacu ibyo ni byo byayitiriye yesu nashimwe cyane ibyo ni byo biyiburoka bigahita bifatanya n'abaperezi bakiyunga bagakora kominote eropeyeni yesu nashimwe cyane
ndashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Bari abaperezi babitangira bafatanya n'inyegenge zacu dufite. Ntabwo batangira ibyawe wahagaze neza. Mu ntege nke hazura kuzamo gushidikanya. Bizaca hehe? Wowe nta kintu cyatangira iyo duhagaze mu mwanya muzima. Iyo duhagaze uko ishaka. Iyo mu mitima yacu hari inzira zikomeza kugenda ku Uwiteka. Aho uri hose ugasenga Imana. Aho uri hose ukavugana n'Imana. Aho uri hose ugasaba uburinzi bw'Imana. Yesu nashimwe cyane. Kuko imbaraga ziri hano hanze zirakomeye. Hari imbaraga z'umutekamutwe bukomeye. Ubwo rero nta handi bukiri mu batekinisiye bo hanze. Buri mu batekinisiye hagati yacu. Hagati yacu niho huzuye ubutekinisiye. Yesu nashimwe cyane. Amen. Yesu naturengere. Amen. Haleluya. Amen. Gwiyizi bitagaraga hakaba mukambi. Yesu ati Yesu ati jendi kumwe na ujye umuhanga maso. Ujye umuhanga. Ujye umuhanga maso. Nashimwe cyane. Ngo ajya arinda umuntu umutumbiriye ku manywa na nijoro. Inzira zijya zitubera utubwibwe ari nyinshi. Utubwibwe tujya tuza mu buzima bwacu. Urugo rwawe akabwibwe. Akazi kawe akabwibwe. Umwana uzi mugenzi wawe yakubera akabwibwe. Akakubuza gutambuka ari guhanga amaso Kristo. Amina. Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Hanga maso Kristo. Azagushoboza gukomeza kugendana na. Azagushoboza gukomeza gukorana na. Amina. Amen. Ukazirikana, ukazirikana. Dore abandi bahanuzi bari hasi yera rimuna. Bahanuzi Uwiteka yabangabije. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe cyane. Kabura umuhanuzi uzi uko wahamagawe. Iyo watangiye kumva ibitari iby'ijuru ukora ibyo ushaka ukanagenda uko ushaka. Kandi ijambo ryarambwiye ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu kwa mbere. Ukaza hano ukabona Denise wihamagariwe ari Kamugi. Haleluya! Amen. Uti nanjye ndashyiraho inwere. Nanjye ndahambara ipantaro. Kandi nzi ko Imana ikubona. Ntabwo ariko yaguhamagaye aho ngaho umenye ko warangije gupfa. Awe ntahiriwe nzabibabwira mpaka. Yesu nashimwe cyane. Ngo nyamara ngo ni viziyo. Viziyo ya mbere ni Uwiteka. Viziyo ya mbere ni iy'Imana. Niba utagifite viziyo nyine viziyo yose biba kurushinga kwayo. Ntabwo uba ukibona wamaze kuba impumyi. Nushaka kugenda uko njye uko yamamagaye ni uku yanyinjije mu nzu yayo uku. Iyo ibishaka ari kuza yanciye amaguru. Iyo ibishaka ari kuza yanyogosheje nageze muri gereza ni uku yamamagaye. Wishaka kugenda uko itamuhamagaye guma ku muhamagaro wawe. Urambwira ngo bagiye kugutanaga inweri. Ijwi ry'Imana uzaryumva ute? Nitonde byane bavira makansi. Kandi abantu bakunda kurebera kubifatika. Ya muntu maho njyewe tarabinciyeho ahubwo aho yamuza nikabimukura. Byashoboka ijana ku ijana. Haleluya. Ibyo ngibyo ikorera iki? Imana ifite ubwenge buhagije. Hari ushobora kwinumaho. Namugera hati yati hanze se nyamara nambara imbere. Ndyambara ndi gukora umurimo w'Imana.
Yesu arashimwe cyane. Ndi kuvuga ibitambaro. Hari ushobora kuntuma muri jambo ryawe ni rizima. Jambo ryawe ni inkota y'amujya bibi. Igikuraho bijya bita umumaro. Igikomeretsa. Kandi jambo ryawe rikaza rikongera rikomora. Reka iri jambo rimanukire buri muntu we. Kandi rigira umumaro kuri uyu munsi. Zina ryawe ni rihabwa icyubahiro. Reka uhagarika ababyeyi ku munara wifuza. Uhagarika abagabo ku munara wifuza. Uduheshe imbaraga zo kugira ngo turindire hejuru y'umunara. Twe kurindirira munsi. Twe kurindirira muri sasinike. Turindirira utwishimira. Maze imirimo n'ibitangaza byawe bikoreke. Urakoze kumvise gusenga. Urakoze ku ijambo ryawe ari rizima. Urakoze kuza gukora. Reka imbaraga zawe abe ari zo zururuka. Amen. Reka twongere dukomere Imana amashyi mu Yesu. Dukomere Imana amashyi, ayo mashyi meza Imana amashyi menshi. Umuganda hanyuma umuganda ushoje bakora inama, noneho Gitifu w'akagari arangije avuze ijambo bamuha amashyi. Amashyi bamuhaye afitanye isano nayo, nagira ngo duhe Imana amashyi. Amashyi y'Imana, amashyi y'Imana, amashyi y'Imana. Imana niyabona ubone ko ari ayayo. Nagira ngo na mbere cyangwa se mbere tujyuma inzoga bakenyeye babyibuke, turi mu kabari hamwe bene wacu b'abagabari. Undi munyu itatu biranga umuntu uri mu kabari haba amagambo menshi. Icya kabiri haba kwiyemera. Icya gatatu haba guhiga. Umuntu aravuga bati njyewe amageze cumi batereka aha ngaha, icyo gihe agahabwa amashyi asa n'aya. Hanyuma Imana rero itajya itanga inzoga, Imana itajya ivuga ihiga nk'abandi. Imana ivuga ijambo ikarihagararaho. Umunyemereye muhuza ibiganza mwizamuye hejuru mbizamure gutya audio y'Imana. Ayo mashyi ni ay'Imana. Aya ngaya arakaraga n'ay'Igitifu, ntabwo ari nk'ayo ngabuye inzoga, ayo ni ay'Imana. Turagushimira mu izina ryanjye rya Yesu. Utubwire ibiganza mushiki wacu, hanyuma Imana iguhe umugisha. Ijambo ryanjye ngoreye rirambwira mu gitabo cya Zaburi ya 147 na ndumva na kabiri, haravuga ngo akiza abafite imitima imenetse kandi apfuka ingoma z'imibabaro yabo. Mu ikosa Imana itakora ntabwo yakora ikosa ngo igukinge igupfuke utakomeretse. Ntabwo yaguhanagura utarize. Ntangazo ritangaza ngo Imana iguhamagaye nturire ikuzanire ibikuriza uruhande. Niyo mpamvu umuntu wese muri genda agenda akomereka, kandi ko umuntu akomeretse ntabwo uri umwanzi uzohereje. Imana ni ibiza nkuko nta gitangaza Imana ikora kuri Yorodani. Abantu bose batateranye, Yosuwa ahageze yaravuze ngo nimunyege. Buri wese atangira kuvuga ati Yosuwa arigenza gute ko Mose inkoni ya Mose ndi idahari, ko Mose umwuka wa Mose atawufite, yabaye na Mose kitaraha. Yosuwa ati mwebwe nimunyegere. Kunyegezwa ni iki? Munesa kuri amaso yari ayandebeshe. Imana ikore bose bateranye. Ushaka ko Imana ikora igitangaza ku buzima bwawe, wikirukana abanzi, ndagusenye nk'izina rya Yesu. Niba nta nabo ufite, Imana nibaza. Niba nta nabo, Imana nibaza. Ntabwo yakora ikosa ngo ikore igitangaza badahari, bazakitirira abantu. Mpamvu utinze mu rugendo ni ukugira ngo izagukuremo ari ikwikuriyemo, bimenyekane ko ari Imana igize gute. Ninde mwabonye ibyo ibibore ntamenye agira? Ninde mwabonye uw'ikinyikiro batagira amenyo? Arabanza kamera amenyo. Mbere umuntu ikiganza umwe ngo banza urindireho Imana igushyize ihagukomereze, ibyo Imana biri imbere. Mbibutse ko nta muntu usara atatwise. Tuganire dusenge. Nta muntu usara atatwise, nta n'uwogusha ubwanga butariho. Na niko n'Imana itakora ikosa. Murahari? Abizi turabishuti. Haleluya. Nubwa mbere mbahagaze imbere mbayo amasaha arenga angahe. Ariko ndabizi turabishuti. Nuranyangira harankunda neza. Na niyo mpamvu. Ese muranyumvishe? Yibaze.
Itutundu twishi nakora mu gaseka n'icyo nakora mu karaka. Uko nyiwa amasengesho imyaka 13. Mvako rero ntaraka nakora mu karaka mugita munyanga runo sinzagaruka ngenda bimana icyo batumana ishimwe ko banyanze. Ndabyo nkunze ubonye ba demon. Yo nyanze njya gusenga Imana. Imana ati mwana wanjye ndi kumwe nawe. Amina. Bari tugaruke. Soma imigani, somera imigani 25. Murongo wa 26. Utaza kunyosha dusenga Imana. Bandi muza amagambo akomeye. Icyo nakunda Imana ntabwo Imana gukoresha ugifite ubusevire ngo igikoma ngo kawunga amashurika ngo mama ngo dore ngo data arafite nk'umunani ngo rero ngo nkafite umunani ngo nanjye ngo urumva nyine ngo nzagira 14. No, Imana ibigukura bikagukamura neza. Kagukamura, kagukamura, mara gukamuka, hanyuma ukazi mbere Imana uri bacu bakwiye neza.